Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana Aunty Jackie na mama Honore basa nkaho bari kuvuga amabanga yabo. Ese mama Honore na Juliet baba baramenye ibyo bari kuvuga? Nyuma y'iminsi twaje kubona Junior yicaye muri jardin, ubona ko ababaye cyane. Yari afite umujinya ndetse ari mu bitekerezo kure cyane. Yatangiye kwibaza icyateye papa Agape guhagarika ubukwe, maze ahamagara papa we. Allo papa, uriya muntu wurije muri kampani yacu ku ntera ndashaka ko tumumanura sasa hivi. Ariko sha si ubukwe, ariko noneho ndumiwe, urashaka gushyasa ubukwe hasi sha. Uriya ntabwo ari tata w'ubukwe, uriya yahagaritse mariage nta mpamvu. Komauze. Ariko sha ibyo se kandi n'ibiki ntangiye kumva uvuga. Gusa sasa papa, nakwambiye ubu sasa njyewe tugiye gutangira intambara njye nawe muri aka kanya. Juliet yasaga nk'uwababaye cyane, nawe ubwo yari yicaye muri salo ari kureba musaza we aho yari yicaye ari kuvugira kuri telefone. Juliet yatangiye kwibaza uburyo yasanze aunty we Jackie ndetse na mama Honore bari kumwe, basa nkaho bikanze nk'abafite icyo bari guhisha. Juliet ntiyigeze amenya ibyabo, gusa yahise asanga musaza we atangira kumuganiriza. Ese bro, ni ibiki birimo biraba hano? Umva wewe, nakubujije kumenyera sasa rero wowe. Yego kumana, ase wambwiye. None se waba warabimenye ko mariage yawe yapfuye? Ngo uvuze ngo iki? Ariko. Agape yarabimbwiye. Ariko sasa wowe ugenda wandaritse amatwi wowe, ayo matwi yawe kwanza. Ibyo wabyumvise kwande? Mimi nakwambia ibyo wabyumvise kwande wowe. Sha, ntago mbizi neza, ariko Aunty Jackie nawe ashobora kuba abiri inyuma. Sasa Aunty Jackie abijemo gute? Yabiri inyuma gute? Sobanura neza. Ariko usundi sasa reka mubaze kwanza wisunyibutsa. Sasa umubano wawe na Honore bimeze bite? Sha bro, nkubwije ukuri, Honore turakundana pe, ariko Agape aracyamwiziritseho wagira ngo ntago ari musaza we. Unambwire kwanza umuganira byinshi we na mukobwa uriya, cyangwa kumbwira ubundi ibyo bintu bimeze bite? Rero hari umunsi namushyiraga invitation, narayimuhaye mbona yise yiruka. N'umunsi nari ndi kumwe na Honore agiye kunyerekana iwabo, nasanze ari kumwe na mama we. Ubwo sinzi ikiri hagati yabo bombi. Okay, sasa urakoze, ibyo birahagije, ariko kugenda wandarika amatwi sasa njye ntago mbikunda ibyo ngibyo ni ibintu. Ku rundi ruhande Honore na mama we bari kuganira, maze Honore atangira kubaza mama we ibyerekeye kuri Aunty Jackie. Si mama, ufite umwanya ngo tuvugane se? Ni ku byerekeranye na Aunty Jackie. Kuko ubushize nyina Juliet tuza hano twabasanze muri kumwe muganira nk'abantu nyine baziranye cyane. None muziranye mute? Muhungu wanjye, ni amateka maremare cyane, gusa uzabimenya mu gihe cya nyacyo. Uriya muntu ni umuntu w'ingenzi cyane mu buzima bwawe. Okay, ndabyumva. Honore yarikanze yibaza aho yaba ahuriye n'uwo Aunty Jackie, gusa ntiyabitindaho bakomeza kwiganirira bisanzwe. Papa Agape akiri muri ofisi ye yahise abona Junior yinjiyemo n'umujinya mwinshi. Mva mzee, sasa fata kila kitu chao kiri muri kampani maintenant nunaha. Unanisoma vizuri wewe, kandi ikindi ugomba guhita ufunga akazi hano, ugomba guhagarara ukavaho. Niko wamuhagarika gute sha? Ufite ubwo bubasha se? Niko ntabwo hano se tukora ku mategeko, twakica ibintu tukabiganira bigakemuka. Sinzi ikigukanguye, ndabona wa urimo gutuguta wabize uri kubuyuna. Niko cara hamwe tuze. Aha, okay, ibintu nzabitiringana n'umuryango wawe sasa. Ndabona wowe utarimo kumva neza icyo nshaka kuvuga ahangaha, kandi ngewe ikindi nta muntu ujya unyitambika. Nanisoma sasa. Urabyumva neza, na muntu ujya unyitambika mu byo nkora byose. Sasa twarashe tugushyira mu biryo, urimo kurya neza, urabyibushye, ndabona ibiro byariyongereye. Sasa utangiye kukumva urenze, utangiye kubyimbaho. Tunaonana sasa wewe. Ikindi ukaza ushaka kwica ubukwe bwanjye sasa. Uriya mukobwa ndamukunda cyane, ibyo nawe ubwawe urabizi neza cyane. Sasa ugashaka kwica ubukwe bwanjye wowe. Kandi n'ikindi, okay, niba ari ukubishaka niko tubikora, njye nta kibazo mfite na kimwe. Umukobwa tuzamutwarira ubuntu, kandi njye sinjya mva ku bintu kuri gahunda, byaruta nkapfa akubwira ngo ndeke gahunda ngewe. Ariko se musore, ko numva washyushye cyane, ikibazo ni ikihe? Ariko gusa tuza, ndakwingize rwose, byiza makeya, sibyo? Umva muze, nakubwiye wagakumva wowe. Sasa rero tugiye kubirangiza nonaha, urabyumva? Chini ya ulinzi wewe, pumbafu. Oh, Junior, tuza. Oh, tuza, nta mpamvu yo kuzana imbunda hano rwose, tuza. Ntabwo ndi umuhungu wawe wowe, asoni. Rero Junior, reka nkubwire, burya impamvu udashobora kubana na Agathe ni uko ndi so. Sasa rero kubera ko ubonye utangiye kuzana no, ariko uvuze ongera. Rero tukaba tubasaba ko mwadukora subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.